Ushyiriremo aha rwose. Rebe neza Amavubi atatuma. Amavubi hora nayica suro koko. Shyira koko nawe niko budara mwana wanjye. Karame muzehe. Ibintu bisigaye bimbaho by'indoto mbi koko, uwo byigeze bikubaho? Indoto sinakubwira, ndi mu nzozi mbi, naho ndimo nirukanka imisozi, imitungo yageragurishijwe, mbese nta kumiro gahari. Ngewe ubu sinzi ukuntu usigaye meze, numva navunaguritse, wajya gusinza ahantu nabaga, niba ari ku isi, niba ari kuzimu, simbizi. Ose aho uramenye wowe udatuma mpirima ufata urwego. Ubwo rero budara mwana wanjye, urabona yuko buriya dukorana imirimo myinshi, ntabwo nagusiga ntakubwiye ubuhanga. Ubundi uruyuzi kugira ngo urukore neza unaturike rwere ibihaza byinshi, urarukatisha gutya ukarugonda ku buryo hano zigenda ziturika zikagaba amashami. Ubwo rero ugomba kujya ubikurikiza rwose. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo n'urwarebaga hano rwerekeze hariya gutya, ruzahita ruturika ibindi biyerekeye gutya na gutya na kuriya. Muzehe, uzangira inama rwose. Icyo nkwemerera, buriya wumva vuba. Buriya kandi uruyuzi ni ingirakamaro. Uruyuzi rutuma umuntu akura nk'umuntu w'umwana cyane, akura vuba mu gihagararo ndetse no mu bwenge. Ukiri uri umuntu mukuru cyoroshya mu nda, mbese gitera n'imbaraga. Mu bintu njya nkushishikariza guhinga, nibyo uzajya ubikora rwose. Kuko najyaga nkinisha ibihaza burya nta kintu bimaze, ariko Koko se? Ubwo rero reka twere kuguma mu biganiro, turebe ko reba ibibazo nakomeje kugenda byumva ngo naragurishije, niyo mpamvu rero ngiye kubikurikirana tubive muzi neza. Ahubwo se wabaza nde wizeye? Bose bagenda bahushura ngo ntabwo mbizi neza, ariko niko numva iki nicyo kibazo ndo guhura nacyo. Ako buriya mukecuru yabikubwiraho neza, kuko niwe uzi byose, buriya arabizi neza. Buriya bigambo bivuga, bimbwire wishiriye impaka, bimubaze. Nzabimubaza se? Ahubwo warabizi, sinabyemerewe ko nawe abizi nese wowe, ariko nawe nta kintu na kimwe njye numva bivugaho. Ariko rero mbimubaze, ntabwo uzi ko cyagiye ejo bundi bagendaga batwinaga hejuru. Ngiye kumanza neka amakuru neza, nzabimubaza nyuma ari uko majije gushira impaka ibintu byose binaniye, ariko ntabwo nahita mbibwira umugore ako kanya. Ibi bintu birakaze, birakaze, kandi nta bantu babyishimiye atari abagore bacu. Ni abagore twishakiye. Uriya si Hogo zara? Hogo, ko ndi ukubona uri ukurangara nk'udafite iyo agiye. Hari umuntu nari ntegereje. Utegereje? Ni igitepe se utegereje aha ngaha? Reka reka, ni umuntu tugiye kujyana hariya hejuru mu misozi, niwe ntegereje. Ha, ngo yicaye ku mazi, none ngo mujye no kujya mu misozi, irahira sha. Ariko Hogoza nawe. Ya, ni igisore ese nawe urambwira ukuntu waba wicaye ku mazi sha? Aya. Tugiye gusura nyine, ni umuntu urwaye tugiye gusura. Ni umuntu urwaye? Eh. None se Hogo, ba bantu ukomera ku isi mbambwira ngo papa wawe na Jean bararwaye, barakize? Ah, uzi ubabonye ni urwaye. Arabeshya. Wanamenya ko ugeze hano arwaye? Hehe, ahubwo wowe uzashaka umwanya uzaze unadusure. Akogo muri abagome mwakoze. Isimbi yarabimbwiye, agahinda akamwica. Isimbi ntabwo azigera abababarira. Ah, ngo abagome! Ntabwo mbwa ashimira Imana ko bitaramugizeho ingaruka. Ahubwo cyokoze kandi uzamubwire yuko bakize, nimba mubasha kuvugana, sibyo? Nizere ko wabonye isomo mutakongera kubikerera. Isomo gusa sha, babonyemo ishyano gusa. Imana ishimwe ko baba barakize, sinzongera no kubitekereza. Ntaga nibaza ko umugabo wanjye azakira, none yarakize kandi azongera nkunda. Ubundi mwari muragira ngo mugere kuki hejuru y'uko Isimbi yagiye kwiga ababaye? Aha wasanga uri na maneko, reka nkureke nigende. Genda. Ariko wa mukobwa nawe uzaba inyanda mu bintu byose. Reba nk'udukuba wasenye, ubundi ubona mba nasenye wicaye burimo gukora. Ariko mama nawe si udukwi dukeya, ngaho ureba imyasi nasenye, urebe n'ibikori nawe wahambiriye, nawe si wowe ibintu bigenda bicumba mu ziko, urumva ari byo byiza. Ikizima se si uko inkwi ari izaka? Ariko mba nyine nkubwire, ubundi dupange, ubona biriya bintu twakoze ari byo? Rwose nyine ntabwo ari byo, ariko sengera rwose guhora ndicuza icyatumye njye tubikora. Mva tunigaya cyane rwose ukuntu ibintu hariya mu rugo byapfuye, insina ntizigikorerwa, ibintu mu rugo rwose byarapfapfanye kubera kugira ute ubugoryi twakoze koko iyo tuza kubimenya kare. Gusa shitani itera kwinshi. Shitani erega buri urugo rwabuze umugabo ruriya ruba rushenye. Ariko gusa mama yanjye nazajya ihora ngira abantu inama y'uko ibintu byo kwishora mu bapfumu ni bibi, ntabwo ari byiza. Aha wa mukobwa we, nanjye rwose ariko nzajya gusenga, nzatanga n'ubuhamya. Aha nanjye buriya rero mba nibaza n'ukuntu byangizeho ingaruka mbi kabiri, urira byinshi koko n'uduke wari ufite ukatubura. Buri umutima uba uri kundya. Cyakora gusa mba nsaba Imana ngo Imana izambabarire ejo hazongera ngarukire twongere turera n'umwana wacu. Gusa ubwo ko ubuzima nazabubaho bikazagenda gute? Ni ukwiyakira nyine, ahubwo hambira inkwi turebe kuko twataha tukajya no gutera. Mukankunda we, mukanku sikari we, wagira ngo usigaye urya cyane, siko ndabona usigaye undusha imbaraga. Reba ahantu hose wageze, njye nkiri ahangaha. Erega nibyo mwese, ubundi ugira ngo ibintu byo kuduhahira, byo kutwitaho. Erega buriya nubwo Simbi yagiye ku ishuri, umuryango ntabwo wagabanyutse. Reba n'umukwe aba ahari, umwuzukuru. Erega wakoze n'akazi kenshi. Siko, ariko ako kantu najyaga nkatekerezaho koko. Ariko se ubundi reka nkubaze, gukomeza guhingagura ubundi byose ko ari kimwe, kaho kazi katajya gashira. Narumviye nsigaye numva ibigambo hanze ngo naragurishije isambu, hari ikintu ujya ubyumvaho? Ibintu byo kugurisha Byaba bintangaje mwaba mutabizi kandi iyo nkuru ari kimomo. Yaba kimomo, yaba iki, njyewe simba ndiho, ntibishoboka kuba njye nagurisha njyewe umurima, nkagurisha isambu. Isambu nahawe na data, data rihawe na se. Gusa ibi byazabarwa nande kandi n'ahanga ntacyo mbuze? Ubundi se undusha kwezi n'ahanini nimukoreho ngo dutahe. Nyamaze uri kubikerensa, ushatse wababaza da, wababaza tukamenya amakuru ya nyayo tukava mu kigare. Nyamara njye ndumva nta n'ikigare muri bo. Mungani, ubundi umuntu yatinyuka akaza ngo aje kugura ubutaka bwa Simba ndiho, akamanuka agasozi agafata, kandi ubu umuntu yaba ari gatiki, yaba ari bwoko ki? Ariko se ubundi ko ndiwe wacecetse mu kanwa, ubwo ibyo bintu nta kintu biziho? Akoze nk'ubwo igihe uba wahereye urimo kuvuga, njyewe urimo kumbwira n'ibintu ntazi, wasinye ibyo utasomye. Ahubwo se ninjye wagusinyiye? Amaye nka Murindabigwi, noneho se koko nabiciraga inyari urukundo, nawe urabyemeje ngo njyewe narasinye.